kubera urukundo ukunda Yesu iby'igiciro byose ifeza n'izahabu ibyo byose biri mu biganza byawe iyo nja kubwira ntari kubiguhesha ibiganza byawe byuzuyemo amafuti nko mu minsi mishya kuza cyaha gikomeye ndakwicisha gusubiza kwirere ndabona ibiti byo kurusha ngo biguhe kubera urukundo ukunda Yesu iby'igiciro byose ifeza n'izahabu ibyo byose biganza byawe iyo nja kubigira ntari kubiguhesha ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti nko mu minsi yashize kuza cyaha gikomeye ndakwicisha gasore uva kwirere nyuma yo gupfa barongera bazuka ibazuka n'inzigo uzuka n'imbabazi bagutegereze iswa n'isoni nziza nakoze urambwira uti nshuti yanjye humura nyuma yo gupfa barongera bazuka ibazuka n'inzigo uzuka n'imbabazi bagutegereze iswa n'isoni nziza nakoze oye papa ije wakwicishije nakoze ibibi ndiwumva ziziragirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa ziziragirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose zamura ikiganza we wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose wari wibereye naho umutuzo n'ijuru ryose wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose reka tubiririmba natwe wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose wari wibereye tuzamura twese n'ijuru ryose wari wibereye umutuzo n'ijuru ryose zamura wari wibereye umutuzo imibaba yari myinshi iwe muzira ashima ko yasigiye n'isezerano koza musanga ashima ko yasigiye n'isezerano koza musanga imibabaro